Yes, ni Paradizo TV. Twarabiyemeje, twarabihaye, kandi koko ntabwo tuzigera tubatenguha n'umunsi n'umwe. Abakobwa babiri b'abanyeshuri barwaniye ku ishuri bapfa umusore karahava. Nibyo rero tugiye kurebera hamwe mu buryo burambuye. Niba utarakora subscribe, kora subscribe, ukore no ku nzogera iri ku ruhande kugira ngo utazajya ucikwa n'ibyiza byinshi tugenda tukugezaho. Abakobwa biga mu ishuri ryisumbuye rya APACE riherereye mu murenge wa Nyakabanda, akarere ka Nyarugenge, mu mujyi wa Kigali, barwanye na bagenzi babo biga mu ishuri rya Saint Joseph Kicukiro bapfa umusore uba muri Katari, bitungura benshi. Iyo mirwano yabaye ahagana saa 2 za mu gitondo cyo ku wa kane tariki ya 7 Nyakanga 2022. Abaturage bari aho ngaho batubwiye ko intandaro y'iyi mirwano yatewe n'uko hari umwe mu bakobwa biga muri APACE washyize ifoto y'uwo musore ku mbuga nkoranyambaga bari kuvugana. Bavuga ko ibi byabarakaje cyane. Undi mukobwa wiga mu kigo cya Saint Joseph Kicukiro ngo wakundanaga n'uwo muhungu, ku buryo byabaye ngombwa ko yandikira mugenzi we ko yifuza ko bazahura bagakozanyaho. Umuturage witwa Uwambaje Marie Rose yagize ati: "Ni abakobwa barwanye bapfa umusore. Abiga Kicukiro bo bari banitwaje ibyuma n'inzembe, barwaniye hariya ku rusengero. Gusa byadutangaje kubona abana barwanira umusore." Umwe mu banyeshuri biga muri APACE yabwiye BTN TV ko hagati y'abakobwa amakimbirane yari amaze igihe. Ati: "Byatangiye ejo, baravuze ngo bahure barwane. Nibwo uyu munsi baje kubategera ku ishuri. Hari ikigo cyo mu Kagarama cyaje aha kuri APACE, bararwana bafite n'ibyuma n'inzembe." Yakomeje avuga ko abakobwa babiri barwanye bose bakomeretse, ku buryo imodoka y'umutekano y'umurenge wa Nyakabanda yahise ibajyana ku kigo nderabuzima cya Kabusunzu kugira ngo bavurwe. Umuyobozi wa APACE, Ntwari Emile, nawe yemeje iby'aya makuru, ariko ashimangira ko abanyeshuri barwaniye hanze y'ikigo. Ati: "Ntabwo barwaniye mu kigo, barwaniye hanze." Yakomeje avuga ko atazi neza ibyo aba banyeshuri bapfaga kubera ko batonganiye hanze bakanarwanira hanze y'ikigo. Ubuyobozi bw'umurenge wa Nyakabanda bwavuze ko aya makuru bukiyamenya bwahise bwohereza abashinzwe umutekano kugira ngo bayakurikirane. Ngaho rero nguko, ingumi zavugije ubuhuha kubera umusore. Ni Paradizo TV, twarabiyemeje, twarabihaye, kandi koko ntabwo tuzigera tubatenguha n'umunsi n'umwe. Kora subscribe kugira ngo utazabicikwa n'ibyiza byinshi tugenda tukugezaho. Reka tubonane ubutaha. Muhorana nande? Na Bukalifu. All I want.